Wari uzi ko umuhanzikazi Bwiza ari mu bahanzi 10 b'abakobwa cyangwa se b'igitsina gore mu gihugu cy'u Rwanda gifite taille française, ariyo mpamvu n'Abanyabeligiyamu cyangwa se Ababirigi bamufanaga cyane bitewe n'uko afite taille y'Abafaransa? Akabuno gato, tubere turinganiye, udutako turi aho, utuguru, utuboko, agatwe nyine, akaba muremure nyine. Urumva nyine asa n'uteye nk'Abafaransa. Wari uzi ko icyo kintu cyatumye indirimbo ze bazikunda bakanamufana cyane kurusha ibindi byose? Rero yabagezaho ibintu by'ama updates mba nabonye ahantu hagiye hatandukanye kugira ngo mugende mumenya abantu banyu. Bwiza, ndabigusubiriramo, mu Rwanda, muri entertainment y'u Rwanda, ari mu bakobwa bafite taille française kandi itamubangamira kuba icyo yakambara cyose urumva nyine kiramubera, kikamugwiramo, nta kintu kimubangamira. Ibyo wari